nshaka kubabwira kuri posteri ngiye mba mbona nyine ntampamvu yo guhura n'umugabo ngo ugende ngo uryame ngo ukwame nk'umubizi nk'ibisanzwe ukuntu ndi sexy nirekura mba ngomba kwirekura anytime ngomba kubigisha rero bagenzi banjye mwumurikirana cyane b'abadamu b'abagore b'abamama ukuntu wirekura cyangwa pozisiyo wakorera umugabo wawe ngiye kwereka nka zingahe wenda nk'eshanu ngerageza ntago bw'umugabo ari ukuryama gutya gusa ngo ugarame wapi ibyo byo murabizi babamenyerewe iyo ni agati pozisiyo bw'umugabo iyo ngiyo iza nyuma ugomba kwirekura umujama wa layi ari pozisiyo nk'iya mbere akinyuma bese walayi ari kuntu nyine umugabo umwegera ukamujya hejuru aryamye iyo ni pozisiyo ya kabiri iyo ngiyo irarenze irubashye yo kujya hejuru umugabo aryamye ukamujya hejuru ariko ngire ngiye niba ari uko yari ifite tayido yari kubona n'ubuntu byibushyeho gatoya nta kibazo ntabyo kwijana ugomba gukora siporo kugira ngo wenda niba ushaka iyo pozisiyo kugira ngo niba yakubyohera nawe ujye gufite amatsiko yo kumva ukuntu pozisiyo hejuru byose wakagombye gukora siporo ukajya muri jimu basi ukananukaho gakeya ariko nanone ubyibushye ntabwo ari pozisiyo wakorera umugabo yonyine hari izindi nyinshi ukaba wamuzamurira akaguru ntabwo tuvuga ngo uragarama gusa kuzamura akaguru ashyize akaba yayumva neza atari ukwibumba iyo ni hagati turi kukubwira atari ukwibumba ngo urinyenya uribumba ugomba kwirekura ukazamura umugabo akumva ko wayikoranye nyine mu matako hari furi wirekuye si byo iyo ni hagati turi kukubwira nyine nakubwiye maze kukubwira ebyiri iya kare ni umuhungu iya kare araguterura wegera umugabo araguterura akagushyira hehe akagushyira hano hejuru yiwe igerayo ni abantu mukunda ko igerayo cyane ugaterura umwana ariko bisaba kuba uri ijoro tugira ngo bisaba kuba uri nta n'icyuma turacyara n'akajimu wakoze reka iya kandi ufata umwana ukamuterura gusa ku buryo uzajya umusunika se nzabigisha kugeza ryari mwa bintu ku buryo uzajya umusunika akamusunika akayumva umwana we ya gatanu ushatse wagana amaguru ukayazamura nk'uko nayazamuye si uri kubibona ukazamura ukirekura umugabo akakumva fureshi kabisa ngewe nzajya mbigisha usabwe ko nzajya mu gihe mukwiraniki nzajya mbigisha ibyo nshoboye n'ibindi byose tuzajya tujya tubikurikirana gake gakeya iyindura uzamura amaguru ntabwo uba ukigaramye gusa urazamura saa ukashyira mu birere wallahi hari umugabo yaba yumva ko neza iri kwigiramo si byose uko rero umugabo akemera wallahi utari ukuvuga ngo uzakorera umugabo positeri imwe uryamye ugaramye reka ugomba kumuhindurira neza atazi zose ukihindukiza ahantu hose akakumva neza wallahi si byose siko bimeze kuvuga ngo umutego w'umuntu positeri kirikirikirika wapfa icyo ngo utaba ufite n'ubujamuzi kuguhindukiza neza ukamubwira ko se sheri wowe wahindukiye hari ukubwira ati ndananiwe sheri nawe ushaka gukora positeri na nindi ushobora ko niba unaniwe wumva utari muri modi reka tuzabikore neza uri muri modi kugira ngo nkorere positeri zanjye ushaka si byo se atari ukuvuga ngo wowe urakoze
urishimye njyewe nago nishimye kubera ko natagukore dushaka ko natagundukije ko natakumvishije neza ndikugwa ndikwishasha no wapigomba kwirekura umujama akakumva neza numva nibe hari umuntu ubyibushye ariko ari supre urumva kuri supre umugabo gukora akumva kuri supre woroshye atari ukwikomeza umubiri no gomba kwirekura umugabo ahantu rwose agukoze ukumva uroroshye sibyo se abafana banjye niko biba bimeze rwose nzagenda mbigisha pozisiyo twinshi cyane twose tw'inyuma hejuru ukumfata umwana ukamwumva neza byose kabisa ugomba kuzumva neza kwirekura umugabo ku buryo yandi akumva akavuga ati gurande sundi ko amapozisiyo zose kusundi ndagiye kumuca nyuma na kariya gakobwa nshaka iki kandi ndona nikaranyigisha ukuntu bakora amapozisiyo atandukanye fureshi ntabwo kubaga gukorera umugabo ntabwo ari uburaya gutya mba ndi kwirekura ntabwo ari ububici kwirekura ku mugabo ntabwo ari uburaya ahubwo bituma gukunda cyane akakwiyumvamo akumva ko ugomba kumukurura buri gihe sibyo siko biba bimeze umva rero nta mpamvu yo kujyaho umugabo ugaramye byo murabibaguze ndikureka ufu umugabo yagerwa gute wagaramye nturi kumureba wayi ugomba kugera umugabo ukamwegera ukamuha twa dupozisiyo twose ashaka nababwiye tw'inyuma twa hehe two hejuru kureba umugabo agufata neza akakumva amaguru wayashyize wayashyize hejuru agira akaryoherwa nyine nawe ukabibona ko umugabo yaryohewe yandi azaguca inyuma gute kandi umwirekuraho bizaba byaciye muhenzira kandi niki asi ko muri ya pozisiyo inyuma wa mugore wanjye Diana asi ko umubitira ko hejuru si ubwo kweri nibyo ngibyo abagabo baba bakeneye kandi natwe tuba turi kubibigisha ugomba kureka umugabo akagukora rwose ukamubwira ati ahandi ariko shira usuko yo mose ku kibuno turi kubikora ukamubitaho usuko ariko ryoherwa usuko barumva ari sawa nkavuga ati iyo umugabo wawe ari kuzuye mu mukiro wari nko kuvuga ahantu batari kuzi ko mfite umugore wanjye mwiza uzi kubinkorera nta wundi nkeneye kubera ko ankorera bya bindi n'ubundi niyo nagenda kundi nibyo yankorera cyangwa na n'ibyo aziwe arabikora fureshi azi kumva izo posteri zose yegereye utw'inyuma utwo hejuru upfa ahantu hose rero uba ugomba kwirekura cyane uri kumwe n'umugabo wawe akinyuma arakorwa akorwa akinyuma ari gutya uba wirekuye uba wagashekinze nyine bya nyabyo wirekuye umwana akajya gukubitira inyuma akinyuma nuko kaba kameze akoreshwa bebe bibi we wenyine araza kwigira hejuru akavuga ati nyereka sho menyereka uko bigenda ukajya mu hejuru se ntabwo washaka umugabo ntabwo ushaka kwikorera umugabo ukamureka nawe akaruhuka nawe ukikorera paka niwo kujya hejuru ngo papa wapfira ugomba kujya kumujya hejuru kwikoresha nawe akaruhuka erega niko biba bimeze utuposisiyo nk'utwo ngutwo tuba dukeneye mu gihe muri mu buriri no kunyongera diki ukuntu bayinyongera uhera hasi unyonga uranyonga ukirekura kandi abamebi benshi ntabwo muzi kunyonga ntabwo muzi kuri ababibi ntabwo uzi kuri ababibi banyongera abagabo urirekura nyine ukirekura hasi ukajya umunyongera gake ukamunyongera ntabwo ari rubyatari kunyongera umugabo wawe ukamushimisha ndumva utari rubyatari kwereka umuntu aho akugereza biba byemewe ko nawe uyu muri gukora sex n'umuntu uba ufite uburenganzira bwawe
kumyongera fresh eh ha skere kura no la go skuru ba go da ko ya jerwa yewe ta ta da ta rupa ni zo gizi sintanya tuzwereka turaba ko da cha umugore utazi posteri nimwe ni byiza ekareka umugore sugo waba uri umugore niyo bavuta kubereka ama posteri waba uri umugore nyo utazi posteri ari kujya ngo ngo tujye kuryama ukatugarama reka nago sugubungubwo wapreka reka ubwo nago buri gutanga sex ubwo byita kurangiza umuhango tu ubwo bagire kuguha umugabo akaguma avuga ati nagaruke wallahi niki nagaruke uzwa zikunyoga upade nuko guko tubafite resi posteri gisi tuzagenda tubabwira abakunzi bacu kida love zone ibi bishobora gutuma umugabo aguca inyuma ya umugiye utazi umugabo umukorera nasara uwo rukunda kugara kundi imwe mugiye umugabo arakurya imwe byatuma kenshi cyane yagomba kuguca inyuma umusaza agera ku wundi uzi guhindura izo posteri zose nakugiye nkwereka ngo azagomeza gutekereza weho reka duho ugera mu buriri ukamunaniza nta kintu ushaka gukora wabaye nk'ibubu uribyamiye gusa urigaramiye reka ibyo ni ibintu byinshi pozisiyo imwe tuma umugabo aguca inyuma akigendera hagati y'umugabo n'umugore n'indi bigisha undi se posteri hagati y'umugabo n'umugore kenshi biba byiza yaba umugabo ariko n'umugore mu gihe uzizi urusha umugabo uba ugomba kubimwereka kuko byose ni uburinganire umugabo ati shiri reba ni gutya na gutya ndabizi kuri kino gihe nta mugabo watuvuga ati shiri wanjye kuba zino posteri ni indaya wapi ahubwo atavuga ati umugore wanjye aba ashaka kunyigisha ngo menye ibintu nanjye tujye tugendana neza mu buriri uwo nguwo rero nawe uba ugomba kubimushyiramo kandi urashaka ko umuryohereza kandi wabimukorera ngo uri indaya ekariko uwo nguwo nyine gusa ubwo ntabwo abashobotse waramwihorera iyo ugerageje ukabona arabyanze nonese wakora iki ntabwo utumwereka aho wabirebeye ukamwe ashirire igihe ngwino twicarane turebane n'ako gapurone turebe izo pozisiyo kugira ngo utanavuga tuda cyangwa ngo narazumvishe nikajya azerekana kuri kigali love zone narazirebye ibyo ntabwo ari ibintu bigikomeye mwereka ingero nyinshi zari wabikuye ahubwo we bimukore ku buryo nawe abikora akabyishimira akavuga ati muriye bya bintu wa mugore wanjye nubwo abireba ni fresh ni byiza biranigisha okay ese ubundi ibi by'amaposteri ubundi birakwiye hagati y'umugabo n'umugore cyabikorwa n'indaya kareka ntabwo bikorwa n'indaya uva birakwiye kuko se nibyo ntabwo se warya nyine warya indyo imwe wakukura ugaramye uha umugabo ugaramye muzabana imyaka yose forever hari n'abantu bataryoherwa no gukora ugaramye gusa rero ntabwo washaka umugore ngo wumve ko uzamukora agaramye kandi utabikunda ngo rwubakwe se buri ushatse umuntu ubikunda wowe utabikunda cyangwa umugabo ntakunda ibyo by'amaposteri ariko umugore arabikunda nyine ugomba kubimwigisha nawe mukabikora nonese na yandi mahitamo mwese muba mugomba kubimenya mukabimenya nawe ubwo mukajya mubikorana mwembi ubwanyu cyangwa ejo n'ejo bundi uzajye hanze ubikorera abandi kandi wenshi ntabikoresha ukabyanga ngo ni uburaya noneho ushobora kuba utabimukorera akajya kubishaka hanze ya akajya kubishaka hanze cyangwa yagera ahandi ku wundi muntu akabimukorera agahita anaryoherwa usanga wowe warakwibagiwe dusoreze ku ngaruka kuba umugabo n'umugore bataganira ku gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina bigira izihe ngaruka mbere ingaruka nyine ntabwo ntabwo mwakumvikana mu buriri nyine ntabwo muryoherwa hari umwe uburyoherwa ubwo budataryoherwa izo ni zo ngaruka za mbere tugana ku musozo dusoze konkiriziyo nyine bagire kuba neza umugabo wawe za pozisiyo nakubwiraga ukazimwigisha yaba atanazishakaye ukazimushyiramo kuko utazimushyiramo n'ubundi azajya n'ahandi usange barazimwigishije
weho warabyanze baravuze ati mushira arabyanze ndabyanze kanya ntuyitubyanga nawe bimuhozeho ujye mu bwa yakushirireba ni gutya yewe ntaga zabyanga dusoreze wowe poster ukunda cyane nini poster ukunda cyane poster nyine giye ukunda cyane kundi ukangereza yo iyo hejuru cyangwa wirega kwicaraho zose zingeri za fresh nkayicaraho cyangwa ukanerura nkajya nyumva izo ziba ari sawa cyane ngo niyo kumanika amaguru urayikunda gari ufitaje ikunda show me yo kumanika amaguru abanya bibandi baba bazikunda nziza nakunda kumanikwa oya bari kahete bazamukira hejuru ubwo ugira akajyamo yayafatiye hejuru kandi yumva neza fresh si siporo zisanzwe ni ibisanzwe nyine bisaba kuba warakoze tize ibyataje tubibona sigoyeho aha doroshye wirara uduhe turabakunda cyane abakunzi basigaye love zone ubu bazajya mbaha n'izindi nyinshi zirakaza